ni impanuka ikomeye cyane, ni impanuka ikomerekeyemo abantu babiri, abandi babiri bahita bitaba Imana. Iyi mpanuka ibereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi, ubwo iyi mpanuka ibaye mu masaha y'akira saa 12 za mu gitondo. Iyi mpanuka rero ibaye ku burangare bw'umushoferi wari utwaye imodoka ya Kia Soreto ugonganye na motari, akagongana n'umunyonzi, bakanagongera abantu muri zebra crossing. Iyi mpanuka yarishije abanyarwanda benshi cyane, abandi batangira kwifata ku munwa. Iyi mpanuka yabaye ku burangare bw'aba bombi, bari batwaye ibinyabiziga birukanka bari ku muvuduko mwinshi cyane, ubwo iyi modoka yari ku muvuduko usanga 60, moto yari ku muvuduko usanga 58. Bivuze ngo ibinyabiziga byose gufata feri ntago byari koroha, niyo mpamvu byafashe feri bikarangira bigonganye n'abanyamaguru barimo bambuka muri zebra crossing, bakagongwa bikarangira babiri mu banyamaguru barimo bambuka hapfuyemo umwe n'umunyonzi. Umugenzi yari atwaye amujyanye Nyabugogo nawe yahise apfa, umunyonzi yakomeretse bihagije cyane, amaraso aravirirana. Ambulance yo ku bitaro bya Muhima yahise ihamagarwa byihuta cyane, ni natwe twayihamagaye iza yirukanka cyane kugira ngo itabare abakomeretse cyangwa abantu bapfiriye mwino manuka. Mu kuhagira isanga abantu bapfuye bo nta kintu yakwigera ikora, nibwo yahise ihamagara imodoka zishinzwe gutwara imirambo, iba ari imodoka ya polisi. Imodoka ya polisi nayo ishinzwe gutwara imirambo ihita ihagera, abantu bapfuye bahita bafatwa bashyirwa mu modoka direct, bahita bajyanwa kwa muganga kugira ngo barebe nimba nta zindi ndwara bari barwaye, nta kintu kibazo bari bafite mu mubiri wabo. Bahise rero imodoka ishinzwe gutwara imirambo yo yahise igenda, ambulance niyo yasigaye ivura abakomerekeye mwino manuka ndetse n'abandi bari bari aho ngaho bahutajwe n'impanuka, dore ko hari bamwe bahombye harimo n'abandi bungutse. Bajya bavuga ngo buri gihe iyo hari igihombo haba hari n'abandi bungutse. Uyu mushoferi utwaye imodoka ya Kia Soreto, traffic polisi ishinzwe impanuka yahise imwambura perime ye, imubwira kujya ku ruhande. Baramupima basanga ntago yagize anywa ibisindisha, nibwo bamubwiye yuko azajya kudekarara, akazajya kuburana kuri assurance, perime we akazayifata mu rukiko. Mu gihe arimo avuga ko icyaha atari we wagikoze, ahubwo byatewe n'uburangare bw'abamotari na bano banyonzi we atabifitemo uruhare, bityo rero yasubizwa perime ye. Bamubajije ko nimba kiriya gisate yari harimo ari icye, umuvuduko yari arimo agenderaho wemewe, avuga ko umuvuduko wemewe. Bamubaza impamvu atafashe feri ngo zifate, ndetse bamushinje yuko yari arimo agenda no mu muvuduko mwinshi cyane urenze 60, kandi hano icyapa kikwemera kugenda ku muvuduko wa 60 utawurenza. Nibwo rero bamusabye kuzajya kudekarara, perime we akazayisanga mu rukiko atiriwe yirirwa yirushya. Nibwo rero traffic polisi yanzuye icyo ngicyo, iyo ugonze umuntu agapfa cyangwa agakomereka cyane, perime yawe ijyanwa mu rukiko ukajya kuburana na assurance. Bivuze ngo rero iyo bikemutse perime yawe n'ubundi uhita uyifata ku rukiko. Bivuze ngo ntago biba byoroshye my friend. Ambulance yo ku bitaro bya Muhima ikihagera rero kuvura abantu bakomerekeye mwino manuka, yahise nayo ihamagaza abandi basore batatu b'inkorokoro bari buterure bano bantu bakabinjiza muri ambulance. Nkuko mubireba rero iyi manuka yabaye tuhibereye. Iyi manuka yabaye mu masaha y'akira saa 12 za mu gitondo. Tugiye gufata inkuru iri kumvikana hano mu mujyi wa Kigali, ubwo abamotari bari kwirukanwa mu mujyi ndetse n'imodoka zifite parking mu mujyi, zimwe bakaba bazikuyeho. Niyo nkuru rero tugiye gukora. Tugeze hano dusanga byagenze gutya, dusanga impanuka yabaye, impanuka iriza benshi, iyi mpanuka yateye benshi agahinda. Iyi mpanuka rero yabaye ku burangare bw'aba bombi bari batwaye ibinyabiziga. Reka amakuru yacu tuyasubikire hano, amakuru nakagaruka. Ni bwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, ibuka gukora subscribe, ufungure inzogera uzajya umenya byinshi. How are you? I would like to tell you that if you are new in this channel, Kidasamura Rwanda TV, subscribe, like, and I would like you to like and subscribe and do everything well. So hit the post notification, ring that big bell, and I hope you guys are okay and you will have good luck. Bye.